rero kuba ntari agafu k'imvugo rimwe ntimukarare mutabitekerejeho. N'ubwa mbere kuva nabaho Bruce avuze ibintu by'ubwenge. Ndabamenyesha Dumba taraturabura mu kandi agiye kunyibasira, ndabamenyesha ngiye ko ntari umufana wa Melody. Ntabwo uri umufana wa Melody. N'ubundi igiti kimwe ntigikora ishyamba shabyihorere mwana nawe twara. Ntabwo sinigeze b'umufana wawe, sinzigera naba n'umufana jewe. Of course urumva Melody. Oya uvuga amagambo mabi wowe nanyu mvuga naberega. Ngiye ndi umufana w'indirimbo zawe, sindi umufana wawe. Intare yawe ngise. Wamfana warorera, wamfana ntayo wabona nta mafaranga nyantanga. Godfather. Kubera iyo mpamvu rero. Godfather. Yo. Jewe ntaratangira gukora ibintu nkora nahuye na Melody yicaye ahantu arimo na campus ngiye maze like I have done it. Nigeze guhaguruka ngenda na Bruce ndamwegera namubwira ati Bruce, I love what you do, I love your music, I'm a fan. Njewe am a fan. Gusa ikibazo yo cyaje aho ikibazo ngirana na Melody. Nangije kuba wondi Dumba, Melody tuguma dushwana nta kindi ariko ni ibisanzwe. Dumba urumva ratu turupana Dumba baramutamika akaza kunjomba yanjye ari imbere agaseka, uraseka n'iki gisekeja. Nta muntu numwe ari bwama amafaranga muri industry nka Coach Gaye. Gasekere bote. Nta muntu numwe ari bwama amafaranga muri industry nka Coach Gaye. None se bantamika gute? Bantamika abo babantamitsa ngahe? Baragutamika Dumba genda inzara yase sura. Nta muntu bantamitse. Ndaza abantu babiri ati Melody ibi ntabwo ari byo ugahiturakara tugashwana. Ariko ni nakubwiye kuzi ibintu uko mbyumva ubyumva nabi. Nese okay ibyo byaje nuko mabyumva. Abaho rero kujya inama niko abantu bagira ubwenge bakora. Umuntu ajya inama nundi ujye yumva wewe wumva inama iyo yizanye wayikonfirmye nkayikonfirmura ahubwo no uraka ugahita ukupa ngo fuck you no Dumba rivu. Oya byari ubwa nyuma nibwo nagututse Dumba ariko urivumbura, urabizi ko wivumbura. Oya ntabwo nivumbiye mani wambwiye nabi. Wewe wamamagaye umbwira ibintu bitajyanye, mwumviye ko bitajyanye uhiturakara. Okay reka abafana babyumva icyo twashwaniye mbivuge. Nubundi se okay nari mu kabari reka bafana reka babwiye rero ni example nziza yo kuvuga. Baretse gato nubwo ibintu bya Amano maze gukumva bisubiramo uvuga inkuru imwe. Oya ina vuga nta muntu bwabibwira. Inshuro zirenga zine Melody. Oya reka. Nuke mu ijambo. Yakuze nawe meze nka cya gold. Oya niba mwandike ngo ndabeshya niba ndi kubeshya. Dumba ibintu bya Amano inkuru uhora usubiramo twarayirambiwe. Urumva? Urakoze cyane mu kanya nabimubwiye. Niyo mpamvu ujya kuvuga iyawe. Mu kanya nabirambiwe ndamubwira ati Dumba mutubwiye inshuro nyinshi namaze kubiramo. Agora bisubiramo. Noneho kugira ngo mbe Dumba atari umuntu woroshye kumvikanaho. Iyo azanye point ye ntuyumve ararakarara. Ndakubwiye ko wewe uri imbaga nyamwinshi wowe. Data reka mabwire icyo twapfiye na Bruce. Numwe ufite igitekerezo. Reka mabwire. Nawe umeze nka God rero nicyo kibazo cyawe. Ntabwo meze nkawe nawe icyo twapfiye na Bruce. Nari mu kabari. Banyarwanda bayaga nari mu kabari. Abafana ba Ben bahita barambwira ngo Dumba ngo nukuri kwimana ngo dukure The Ben ngo duhamagarire The Ben. Mpita mfata telefoni mpamagara Ben. Mpamagaye Ben ahita avuga n'abafana arababwira muri meze guteye amakuru. Noneho hari abafana ba Bruce aho ngaho. Nuko byagenze rero Bruce niba utarabimenye. Hari abafana ba Bruce aho ngaho bahita barambwira ngo natwe duhamagaraho. Je nago hamagarira mu tubari ujye nubaha brand yanjye nuzajya usinda ujye uhamagara biwanyu. Umva. Ujye uhamagara The Ben ko twavuze ngo uhamagara The Ben uko no kwihagararaho. Uretse gato uko no kwihagararaho. Reka ndangize. Mamagara. Ntabwo natuburangiza wasinze. Reka ndangize. Uramamagara wasinze. Umwuba abanyabwenge babimenye kusebye. Abanyabwenge babimenye ngo The Ben uretse gato Godfather abanyabwenge babimenye kusebye. No niba mbyumvishe neza. Uravuze ngo mbyumvishe neza uretse gato. Nahamagaye Bruce kugira abafana bambuye mu muhamagara. Bruce afana banye mu mvuye guhamagara Ben. Dumba. Bruce umva ukuntu Bruce yambwiye ariko. Umva ukuntu Bruce yambwiye. Ahita arambwira ndamubwira ati abafana bashaka kugutera peace. Urumva uzi ukuntu yambwiye?
ngo mani ngo numbwire ko ibyo ngibyo ngo ari byo mpamagariye. Ariko rero yari attitude wumva Bruce reka kubeshya yari attitude amaye ntabwo meze nkawe ngira ibyo nkora yari attitude amaye kubera hari umuntu yari arangiye kumubwira amagambo ajya atambwiye ambwira kubera yabanje kumbwira ngo Dumba ngo nakwizeraga ariko namenye ko ngo ari ibintu wigeze kumvuga ndamubwira ni byo kiniye kukuvuga bimunanira kumubwira Dumba uva nkubwire Dumba reka ndangize Ako sura rangiza ryari urangiza bigeze bimunanira kumbwira noneho arimo nama attitude abafana ntabwo arimo bavugisha nanjye ntabwo ambwiye ibyo ngibyo arimo nabubwira nahise mubwira agaswera nyina mita nigendeye bavugisha ukoresha uko namubwiye uko namubwiye nabwo yaterwa gaswere mita ngende ubwo mubwira Dumba ni wallahi reka nkubwira ikintu kimwe nanjye urabizi ko ibyo bintu ntabwo nabitinyuka kubikubwira wowe nukuvuga ngo ahubwo oya niyo bifu dufitanye na Bruce ni uburetse gato ibaze Dumba kaguhamagara urumva wowe kaguhamagara kavuga ati ndahantu abafana barashaka gutera peace no ofete Bruce yari afite ibindi bintu ntazi bari baramubwiye oya turetse ko twemera ko byari biri cyangwa ntabihari urumva wallahi nanjye ibyo bintu waza twabonye umwanya ngo mubimbwire umanyire nkubwire Dumba mbikira uguye gufata ugashyira muri uwo mutwe wawe utari kumusatsi koco njyewe ngira akazi kenshi ndi busy n'ibintu byinshi kuba usinze ugahita ufata phone ukampamagara ntibiguhindura priority ahubwo wakamamagaye nka gutya ari ikintu cyihutirwa cyangwa se wenda nakubwira ko ndi busy ukabyanderstandinga nk'umuntu w'umusirimu nawe undi kukubwira ko ndi busy nagufitiye umwanya ukarakara mwese Dumba ngenda gutereta mama yake umva Bruce ni ryari wowe ntitujya tuvuga tukabana n'amasaha abiri bafite umwanya uwo munsi niwo munsi utari ufite umwanya irage nari ndi busy none wamamagaye kwanza wari urimo urakora n'indirimbo wari muri studio none se wenda kuririmba ndirimbo kandi atari studio nyayo ari studio yo mu rugo ko nkujya uciringa subwa mbere ngo amagaye cyangwa tuvuganye uri muri studio yo mu rugo inspiration yanjye uranyicira iki inspiration yanjye ngewe wari ufite ibibazo bari banjye kuduteranya wari uraho gazi tugaruke gato noneho tugaruke gato kuri iki kintu Dumba Melody arakubajije ngo niyo waravuye mu gitaramo I mean kuri live direct nyuma waje gukurikirana na feedback urazibona nayo yaguha fitiso no reka za tubwire kandi abizwa bitubwire se Bruce kugira ko bakuvuga neza dasha ariko se waburetse turashaka kumva nabi nabyo nta kibazo erega harandi ikintu kiba kitavugika nabi urimo kunyumva ndashaka kugira ushireho comment gitaramo cya Melody na The Ben wacyakiriye gute igitaramo cya Melody ariko ubundi none se Melody manzi ukundi n'ubundi biguntu biza kugenda I always know mbanzo ukuntu biza no bitubwi namareka kugenda gutyo wowe wabyakira gitaramo kivimuzi nkuko yabikubajije ntago ndabona party ya Ben man niriya wabonye none se ko symphony yari icurangiye Bruce reka nyikubwire Bruce The Ben adafite symphony kandi nararangiye kumenya ko nta nubwo abari muri organization ya Ben ntabwo bigeze bakora effort zo gushaka ikindi kintu kingana na symphony ubu nari kureba iki niyo mpamvu kamubwire party ya Ben kamubwire party ya Ben Nugoma none se nari gutegereza iki nahise nanasinzi party ya Ben wanatinze nawe bagwaye iminota bagwaye wahise uyireze yari afite igihani byo guha abafana wagira ngo bari kubizimya none se si ibyabo bombo clati pussy thing ngo mwiki bamuhaye isaha imwe n'igice cyurangira amasaha 3 Dumba ene TikTok universe hano Dumba na mufana wa Bruce atanga TikTok universe mu 2015 nibwo nazanye symphony wowe kubera ubu utafite n'amakuru ahagije buriya symphony nubwo bacurangira abandi bantu ariko ni official band yanjye abo ariko iyo uvuze kuyizana bimenyesha ikintu kujya uvuga ibintu abantu bafashe umuziki bawugira ikimina bawukoramo ibintu tutamenye
Bruce ujya uvuga ibintu mugabipfa n'abantu nuko wavuze ko Element ari we wamuzanye itarakara. Symphony ntabwo iza kuzinduka mu gitondo irakaye. Ibyo se byabujije Pompom gusohoka. Bombo Clat Pussy. Bihuriye hese? Nuko kurakara nyine kwawe wese ko warakaye nituri kuvugana. Kocho. Niwe mera Pompom. Reka nkubwire Muzafa. Hari ukuntu ugira umudomo. Music industry ntago wakwanga umuntu ngo umwange birangire